Yesu ashimwe, Data wa twese ahabwe icyubahiro. Shalom, shalom, ahantu uherereye, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Reka dusome Zaburi 118, umurongo wa 28 kugera ku wa 29. Niho tugiye guhagarara dushima Imana iduhaye umunsi, iduhaye ubundi buntu. Ukwezi kurashize, twinjiye mu kundi kwezi. Imana ni nziza, niyo gushima. Zaburi 118, umurongo wa 28 kugera ku wa 29. Ni wowe Mana yanjye y'imbaraga, nzagushima. Ni wowe Mana yanjye, nzagusingiza. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Amen. Ni wowe Mana yanjye y'imbaraga, nzagushima. Ni wowe Mana yanjye, nzagusingiza. Nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Amen. Mana, tukuramburiye amaboko. Ni wowe unyuranya ibihe, ukanyuranya amezi, ukanyuranya imyaka, ukanyuranya iminsi. Turagushimira ubuntu tugiriye n'uyu munsi. Hari ibyo wanyuranyije: wanyuranyije ijoro, duhaye igitondo, unyuranyije ibihe ku buzima bwacu, mu mibereho yacu. Nushimwe, ushimwe kubwo kubyuka amahoro, ushimwe kubwo kuba amahoro, ushimwe kubwo kugendera mu mahoro, ushimwe kubwo guhagarara mu mahoro. Ushimwe Mwami, turagushimiye wowe ubigena, ni wowe ubiduha, ni wowe ubereye byose. Mwami, ni wowe Mana yanjye, nzagusingiza. Turagusingiza iki gitondo, turagusingije, ni wowe Mana. Turagusingije, shyirwa hejuru. Turagusingije, ushobora byose. Turagusingije, uri mwiza. Turagusingije, urakwiriye. Haleluya. Ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Uwiteka we, uri mwiza, ndagushima. Uwiteka we, uri mwiza, ngusize hejuru. Uwiteka we, uri mwiza, ukora ibyiza. Uwiteka we, uri mwiza, urabereye. Uwiteka we, uri mwiza, urakomeye. Uwiteka we, uri mwiza, ntawe muhwanye. Uwiteka we, uri mwiza, ushobora byose. Uwiteka we, uri mwiza, nta kikunanira. Uwiteka we, uri mwiza, uduhaye ubuntu bwo kubaho. Uwiteka we, uri mwiza, niwubahwe. Shimwa, kuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Hari imbabazi zawe zomatanye natwe muri uku kwezi turangije kwa kabiri, Mwami. Hari n'imbabazi zawe zitwinjije muri uku kwezi kundi, Mwami. Ni ubuntu, ni ubuntu. Shimwa. Haleluya. Shimwa Adonayi, shimwa kubw'imbabazi utugirira. Turi abanyabyaha babi, ukagumya kutugirira imbabazi. Bitunanira gukiranuka, ukagumya kutugirira imbabazi. Tuneshwa, ukagumya kutugirira imbabazi. Bituyobeye, ukagumya kutugirira imbabazi. Tutari kubona inzira, ukagumya kutugirira imbabazi. Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu ushyirwe hejuru, Yesu niwubahwe, Yesu urabereye. Imbabazi, imbabazi zawe utugiriye uyu munsi, nushimwe Mwami, nusingizwe, icyubahiro kibe cyawe. Haleluya, haleluya. Shimwa waturindiye aho twari turi, mu mazu twari turimo, turyamye dusinziriye. Shimwa ko warinze imiryango yacu, shimwa ko warinze abacu bose, ibyacu n'abacu. Shimwa Mwami ko watubundikiye wowe, icyubahiro kibe cyawe. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Igitondo cyiza. Dushima Imana iduhaye ubuntu, iduhaye andi mashimwe, itugiriye imbabazi. Kirisito yamamare, Kirisito asingizwe. Nyuma yo gushima Imana, gushima imbabazi z'Imana, gushima iby'Imana idukoreye, ikaduha ubundi buntu bw'umunsi, nagira ngo dusengere uku kwezi, dusenge. Muri iki gitondo tugushyire imbere y'Imana, dushyire gahunda zacu zose mu biganza by'Imana. Haleluya, haleluya. Shimwa Mwami. Amen. Reka dusome Zaburi ya 92, umurongo wa 11. Zaburi ya 92, umurongo wa 11. Ariko washyize hejuru ihembe ryanjye nk'iry'imbogo, nsizwa amavuta mashya. Ariko wasize ihembe ryanjye hejuru nk'iry'imbogo, nsizwa amavuta mashya. Reka dusenge, tubwire Imana ngo: Mana, uku kwezi ugumye ushyire ihembe ryacu hejuru, udusige amavuta mashya. Haleluya. Utwinjize mu yindi level nshyashya, ugire ahandi ibindi bishyashya ukora mu buzima bwacu, ugire indi mpinduka, Mwuka Wera w'Imana, wowe uzana nshyashya. Imana ishima ukwezi gushya, ibishyashya. Haleluya, haleluya. Imana ikora igitangaza gishyashya muri uku kwezi. Ibimenyerewe, Imana ihindura ubuhamya bwacu, ubuhamya bumenyerewe buveho, Imana izane ubundi bushyashya. Imana iduha ibihamya bishyashya. Hari ibihamya dufite bimaze iminsi, ariko Imana iduha ibishya iki gitondo, kubw'uku kwezi, kubw'uyu munsi. Tuba tumaze gushimira Imana, reka dusenga Imana kubw'iri jambo. Papa, turaje tuzanye ku kwezi, ukwezi kwa gatatu, umwaka wa 2025. Uku kwezi turakuzanye tugushima. Hari ihumure watuzaniye, Mwami. Ni ukwezi kw'ihumure, urimo uraduhumuriza. Ariko nyemerera tukubwire ngo: Mwami, ihembe ryacu gumye urishyire hejuru, gumya ushyire hejuru, Mwami, gumya wishyire hejuru mu buzima bwacu. Mwuka Wera w'Imana, udusige, dusige tube bashya, dusige tubone ibishya, dusige twakire ibishyashya, dusige impinduka nshyashya, dusige ubuhamya bushya. Hari ubuhamya dufite tumaranye iminsi, ariko duha ubundi buhamya bushyashya, dusi ibihamya bishyashya. Hari ibihamya dufite, Mwami, ariko niwe wahindura ukaduha indirimbo nshya. Haleluya. Shyira ihembe ryacu hejuru, Mwami. Ngo ariko Uwiteka washyize hejuru ihembe ryanjye nk'iry'imbogo. Ni ukuri, n'ubundi ni wowe udushyira hejuru ibyacu, ni wowe udutambukira mu bubasha bwawe, mu mbaraga zawe, mu gukora kwawe. Atari wowe intambwe zacu zaru, atari wowe twananirwa, atari wowe ntitwabishobora. Ariko Mwami, ku bwawe biremera, ku bwawe birakunda uyu munsi. Ku bwawe tegeka mu bugingo bwacu, mu buzima bwacu. Suka amavuta mashya yo kwizera, suka amavuta mashya y'ijambo. Mwami Yesu, ubuzima bwacu buzemo impinduka nshyashya. Hindura, hindura muri twe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Dusukire amavuta mashya muri uku kwezi dutangiye, dusukire, dusukire mu izina rya Yesu Kirisito. Mu gukora kwawe, Mwami, haguruka, haguruka, Mwami, haguruka. Ihembe ryacu, Mwami, urishyire hejuru, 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 mu izina rya Yesu. Kandi udusige amavuta mashya, umwuka wacu usigwe bundi bushyashya, umutwe wacu usigwe bundi bushyashya, igihimba cyacu gisigwe bundi bushyashya, amaboko yacu kw'iburyo n'ukw'ibumoso bisigwe bundi bushyashya, amaguru yacu kw'iburyo n'ukw'ibumoso bisigwe bundi bushyashya, mu izina rya Yesu Kirisito. Dusige amavuta mashya, Mwami, dusige kurabagirana bushyashya, Mwami, dusige impinduka nshyashya, Mwami, dusige gukoreshwa nawe bundi bushyashya, dusige, Yesu, dusige gukomezwa nawe bundi bushyashya, dusige, Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Bundi bushya, Mwami, bundi bushya bikoreke, bundi bushya byemere, bundi bushya, Papa, bundi bushya, izindi nzira zawe nshyashya, Mwami, ukundi gukora kwawe, Papa. Haleluya. Muri uku kwezi ubuntu wamanuyemo, Mwami, turabwakiriye. Uku kwezi uganze. Ukwezi utegeke. Uyu munsi mushyize mu biganza byawe, kuri iyi tariki ya 1 y'uku kwezi. Turasenze Mwami, ubuntu bwawe wamanuye bushyashya Yesu turabwakiriye, imbabazi zawe bundi bushya, wowe kunesha kwawe bundi bushya, gukora kwawe bundi bushya ku buzima bwacu, ku mazina yacu, ku mateka yacu, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Icyubahiro n'ikuzo bibe byawe Mwami, izina ryawe rishyirwe hejuru Mwami. Twakiriye bundi bushyashya, kuba bashya bundi bushya, twakiriye ibishya mu buzima bwacu, twakiriye Umwuka Wera bundi bushyashya muri twe, mu izina rya Yesu. Urakoze Adonayi, urakoze Yesu. Turagushime ko ihembe ryacu rishyizwe hejuru nawe, kandi kutugiriye neza, ukazana impinduka nshyashya mu buzima bwacu, mu bugingo bwacu. Icyubahiro n'ikuzo bibe byawe. Amen, amen. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Ntiwibagirwe gukora subscribe niba ari ubwa mbere, kandi ukore na share, usangize n'abandi. Shalom.